urumva abo bagize ishyari baza bavuga ati reka tumwice tumukure muri uru rugo ndangije ukuntu naje gufatwa nijoro ndyamye nibwo natangiye guteshaguzwa ntangira kugushya ntangira kumva ubuzima buhindutse ntangira kujya ndyama ncuramye umugabo yabyuka agasanga nacuramye navuye aho nari ndyamye agasanga na mutaye ndi kureba hepfo yego twari turyamye turi kumwe ariko akangusa asanga naryamye ndeba yepfo aya mafoto nayo ni mabi nubwo yatwaye mwubwo buryo akayijyana kugeza igihe amboneye ariko naragiye ifoto uko kora nayinyereka yari yarayimuhaye kuko umva ari cyo yashakaga ariko ntabwo ngiye nari nzi ko hari abagabo bajya mu bapfumu pamfeze uko hari abagabo bajya mu bapfumu maze kubana nawe nibwo yameneye amabanga arambwira ngo kugira ngo mbane nawe we yaragiye kuraguza mu bapfumu bamubwira ko azabana nanjye ati usa na mama wanjye niyo yaba yarapfuye najya nibuka ko usa na mama urumva arangije arambwira ati rero njyewe naragukunze ugomba kureka tukabana noneho muri kwa kumuzu yaza no kumuhakanira hari igihe cyageze araza yicara imbere yanjye ntabwo nabyibagirwa ararira amarira menshi maze kurira cya bigongwe by'abagore tugira impuhwe ndavuga ngo kugira ngo umuntu azajye kugongwa n'imodoka wenda niwe umugisha wanjye Imana impaye uzi ko yagiye akandikisha amazina ya wa mugore wasezeranye mu cyimbo cyanjye hajya nivuza mu mazina atari ayanjye urumva ibyo bintu bidakomeye noneho bahamagara amazina si ngombwa ko ndibuyavuge si ngombwa ko nayavuga bahamagara amazina sinibagire nkitaba ngo nibye kandi atari igihe nkagendera mu kinyoma kiza kira dutegereje mu ijuru kizi cyarwamo n'abatowe na Yesu amahoro y'Imana kuri wowe wahisemo gukurikira Beura washingiwe ubuntu bw'Imana be kuri wowe by'umwihariko abantu babihisemo umunsi ku munsi tubana kandi nawe mugenzi ugana mu ijuru ushobora kuba ubonye iki kiganiro ari ubwa mbere ubonye icano ariko mu mutima ufite inzira z'igisiyoni biravuga ngo abo barahirwa kuko niyo banyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu nta kintu bazaba ndetse muri icyo gikombe Imana igende ivubura amasoko yo kugira ngo ubuzima ukomeze urupfu ruzime nitwa usageze upamfile ngeze umugisha wo kubana n'uyu mubyeyi ntabwo ari ubwa mbere twaraciye iminsi nagira ngo tumuhakanye dusuhuze anatwibwire tuze kuganira tuziranye ni karibu maze nanjye nitwa Josephine ntukagire ikibazo cyo kumvuga murakoze cyane andishimye kongera kugaruka kuri Beura Imana ibahe umugisha nanditse Jose ugira izina rimwe amazina nitwa Mukankusi Josephine ariko urumva iyo ugiye guhamagara umuntu kugira ngo najya ngo ufashe ntabwo wahamagara yose cyangwa mu kiganiro ujye ubona uko rikoresha mu kiganiro nzajya nkoresha Jose Jose gahinnye niko koroshye nitwa Jose yego ubushize twaganiriye wari utuzaniye ubutumwa ariko badusezerana ko tuzaganira noneho ku buhamya kuko namenye ibice bike ku buhamya bwawe numva nabwo ni ubuhamya bukomeye kandi turi mu isi dufashe igihe mu ntambara n'iminsi yacu tumereye nk'iy'abantu bakorera ibihembo kandi abo bakozi bakorera ibihembo burya Yobu yavugaga ntabwo ari bano bakorera ukwezi ni ba nyakabyizi bano twumva ngo ni ba nyakabyizi bahemberwa bubyizi Imana itubarira ibyo twakoze iyo uyu munsi utakoze ntabwo uba wakoze nyine abantu bakwiye kubimenya ko dufashe igihe mu ntambara
ukemera ko giye mu ijuru ukabarwa mu bana b'Imana ubaye umwanzi wa Satani utangira intambara guhera uwo munsi icyakora intambara zacu ntabwo zisara ari gihe mba ndi kurwana n'iyi nawe uri kurwana n'iyi abayobozi b'u Rwanda nibakunda kuvuga ngo intambara y'amasasu yararangiye ariko hari izindi ntambara turi kurwana nk'abanyarwanda intambara y'ubukene intambara y'ubujiji intambara y'ibitekerezo bipfuye iyo nayo ni intambara zikwiye kurwana rero no mu mwuka na byo bibaho ko umuntu ashobora kuba ari ku intambara y'amasasi irangiye ariko hari izindi ntambara kurwana nazo njya nkunda gufashwa n'indirimbo cyane n'indirimbo ibihe byose iramfasha sinzi impamvu bivuga ngo umuntu ashobora kugira inshuti nyinshi mu bantu akagera nabo bavuka mu ndimwe ariko mu ntambara zirushya umutima nta n'umwe ubasha kwagira si Yesu wenyine intambara zirushya umutima umugabo ntiyagufasha umugore ntiyagufasha umwana ntiyagufasha sibye Yesu wenyine rero nagira ngo tuguhe ikaze nawe wemeye gutangira uru rugendo ujye uhuriramo nabyo byose nta gitangaza kibirimo kuko iyi nzira ntabwo uri kwihanga Yesu yaciyemo bivuze ngo turimo turanyura aho Yesu yaciye uhumure ni wemera kugendana na Yesu ntacyo uzaba hari indirimbo imwe ivuga ngo hari umwami wa kera ni imwe mu ndirimbo zitwa iz'abana mu gitabo cy'indirimbo yego umwana wari ujyanye n'uriya mwami yagize ikibazo cy'imbeho nyinshi ariko umwami aramubwira ngo ujye ushinguraho nshinze wowe reka njye imbere unjye inyuma iyo muretse Yesu akakujya imbere ubukana bw'imbeho bwose arabugabanya umuyaga wose guturuka imbere arawugabanya ikibazo ni bya bindi by'abantu bagenda bakebaguza hirya no hino ngo banze barebe ugasanga umuntu ni umurokore ariko arajya no mu bapfumu ubu ni nabyo kiriho noneho rero sasa ni ikintu gikomeye reka dusenge dutangire ariko umuntu dukurikiye mesa kamwe mana mu izina rya Yesu ndagushimiye kuko duhaye uyu munsi haleluya mwanditsi imbaraga za Kristo Pawulo yandikira Abakorinto mushyigikire Imana ndetse n'umwanditsi wandikiye Abaheburayo sibo bonyine ahubwo bagiye bakotinga ibyabanje mbere baravugaga ngo uyu munsi numva ijwi ry'Imana ntiwinangira umutima nk'uko mwabikoraga kera mu gihe cyo kugoma kandi Pawulo abana neza aravuga ngo uyu ni umunsi wo gukirizwamo uyu ni umunsi wo kwemererwamo uyu munsi ni uwo gutabarirwamo ndagushimiye kuko iyo bwije bugacya ni ikimenyetso cy'uko Imana irinda isezerano ryayo Imana ishimwe wabwiye no wasohotse mu nkuge umunsi umusezeranya isezerano n'ibyaremwe byose uravuga ngo isi kiriho tata amanywa n'ijoro bizasimburana yego kristo ibiba n'isarura bizasimburana yego mama ndagushimiye kuko uri Imana ibasha gutwikira isi abantu bakaryama kandi wayitwikurura kuko nyine tukabona umucyo turasenze muri iki kiganiro twemereza uwo ryo gukiranuka riturasire abantu bari bari kugenda mu mwijima abantu bari bari kugenda mu ijoro ritabona umuseke ubatambikire niko Zakariya yaririmbye ari guhanura akimara kwita umwana we Yohana izina yavuze amagambo akomeye aravuga ngo kuva umutima w'imbabazi Imana ifite niba uzatuma umuseke dutambikira ukamurikira bice mu mwijima no mu gicucu cy'urupfu natwe dusenga icyaduha iki kiganiro Kristo Yesu icyamamana ukemera kwicarana natwe hano ukavugira muri twebwe byatuma umugeni wawe arushaho kwezwa arushaho gutungana rwose utubwira ngo tugire umwete wo kwezwa ni ukubana n'abantu bose amahoro kubera kutejejwe ntazabona umwami Imana bivuze ngo umuntu yakizwa akakira Kristo nk'umwami n'umukiza we ndetse yanagabana iby'umwuka nk'uko umwanditsi w'Abaheburayo yanditse mu gice cya gatandatu ariko akatemanywa akabivanwamo akanduzwa rwose ariko Yohana yanditse ahishora avuze ngo
hahirwa abamesera ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama w'Imana kugira ngo bemererwe kwinjira mu rwa rurembo bagere kuri cya giti igiti Adamu yariyeho ariko akagicibwaho kandi baremwe nta wemerewe kongera kukiryaho ariko umugeni wawe waramuteguriye kugira ngo azongere ajye ku giti cy'ubugingo natwe turasenze muri iki kiganiro ngo twozwe iki kiganiro gihinduke nk'amazi n'isabune byo kumesa ibishura by'abera bugira mu kanwa kacu bisabye Imana mu izina rya Yesu. Amen. Yego. Jose nagira ngo tuganire uko biri kose uhamye gani burebure uko uhamye bw'umuntu ubungana no kwangana nubwo harimo abantu batajya babasha kubusobanura ariko nashakaga tuganire utarakizwa warumeze uti hanyuma umaze gukizwa Yesu yagufatiye yagufashe ryari yagufashe gute kuko nabwo byanze byemewe hari umunsi mu buzima bwanjye nibuka nahuye n'umukunzi wanjye ubwo ndi kuvuga umudamu yes. wanjye okay. Oya ntabwo ari Yesu Yesu ndamuzaho nyuma ntabwo umunsi nawibagirwa ndawuzi neza umunsi nabyayeho sinawibagirwa nubwo bajya bavuga ngo abagabo ntibakunda kwita ku matariki n'iki ariko sinzi impamvu singiye kubacira imanza kuko nabonye n'indwara rusange ntabwo nakibagirwa umunsi wa mbere nise ku mugabo hanyuma umunsi wa mbere nise ku mubyeyi ntabwo iminsi nayibagirwa rero biratangaje kuba abantu batazi umunsi bakirijweho umunsi bahuye na Yesu abantu akaba bibuka iminsi babatirijweho umuntu akaba yibuka ariko atazi umunsi yakirijweho kuko umunsi wo kubatirizwa no gukizwaho iratandukanye nashaka uze kutubwira nuko Yesu mwahuye hanyuma noneho umaze kujya muri Kristo Yesu noneho ubwo ubuzima bwahindutse gute kuko ubugingo tubonera hano mu isi ntabwo tuzabona turi mu ijuru ahubwo mu ijuru buzahinduka tuzahindurwa kwambikwa indi mibiri ariko ubugingo cyangwa ubwami bw'Imana butwarira hano muri twebwe yego naho ngaho nifuza ko tuza gutwara ikiganiro urakoze murakoze njyewe kugira ngo nkizwe mu bwana bwanjye ubundi mvuka mu ntara y'amajyepfo aho bita Nyamagabe yaza ku Gikongoro usa n'ujya Cyangugu aho bita kuri Temata naho mvuka niho ababyeyi banjye bari batuye ariko kubera ko habaye ibihe bya genocide by'intambara nta numwe ukiriyo bose hafi ya bose barapfuye usa nkaho nsigara njyenyine ariko nsubiye inyuma ho gatoya gukizwa kwanjye rumba navukaga ku mugabo n'umugore mwese nk'uko tubyara abana ariko abo babyeyi bombi ntabwo nagize umugisha wo kugumana nabo amashuri abanza nayize aho bita muri Karama nyine aho n'ubundi muri Gikongoro niga mu wa mbere ngeza mu wa karindwi ndumva hari uwa wa karindwi niho basorezaga sinagira umugisha wo kwiga ngo nsinde noneho ariko hagati aho subiye inyuma ho gato n'ubundi kuko bujya gutanga ubuhamya biranagora ariko uko umwuka ntegeka ndavuga uko mbizi n'uko nabibonye uko nisanze njyewe mvuka ndi umwana wa gatandatu iwacu nyuma yanjye hariho abandi bana babiri ariko bose barapfuye muri Jenoside noneho abo bana ubwo njye maze kumenya ubwenge uwo nakurikiraga yari amaze gupfa mama nibwo ahitaga mbyara njye namenye ubwenge mba kwa nyogokuru ubyara mama noneho ngenda nkura nyimenye ubwenge nsanga data nawe yarahuye n'ikibazo nk'icyo nza kubabwiraho gatoya uburyo bandoze nyuma ndaza kuhageraho sindahagera ariko menye ubwenge nsanga data baramugiriye nabi kandi yararozwe n'uwo bavukana amakuru bayampa gutyo nsanga uwo bavukana ari we wamuroze amugiriye iki ishyari hari abantu bagira amashyari bamfiye hari abantu bagira amashyari ujye ubikurikiye ubire umuntu akazira uko wibereyeho gusa akazira uko abona urimo mbese urimo gutera imbere urimo gukora ukabona biremeye akayikugirira ishyari data rero yari umusaza dusa rwose nababaye kuba nta foto ye ngira narababaye cyane ariko hari igihe mukuru wanjye mfite mukuru wanjye agiye nzababaza nimba ariyo bafite kuko ni umusaza nakundaga cyane ariko baje kumuvuza arakira
ariko gukira kwe ntago yakize neza bimwe byavuga ko yagira yaritungaga gusa kuko yaramaze kugeza mu zabukuru anakoze nubwo ntibuka imyaka ariko ndumva yarambwiye ngo yatubwiye ko avuka mu 35 ndumva yarapfuye 2009 yapfuye 2009 umva kwaciye imyaka myinshi ndangije ubwo mbaye aho biba ngombwa ko njya kwiga aho ngaho ikarama navuze kwa mama wacu mama wacu ndahaba urumva amashuri nsinzwe ndongera nsubira kwa mama ariho kwa nyogokuru kintu nibuka nyogokuru yaje gupfa nubisange ngenderaho ari nacyo nza kubwira abantu abantu bagifite amoko ku mitima yabo bazarimbuka nta nijoro bazajyamo nyogokuru urumva ko nkubwiye ko iwacu bapfuye muri genocide bose barabamaze nta n'umwe uriho iwacu ni mu matongo gusa yagiye mpatekereza nko mu isi y'umwuka Imana ikanjyana no nkareba ukuntu hameze nkabona barahubatse hajemo n'andi mazu atarayo twari duhafite bano nyogokuru ndibuka ajya gupfa yarambwiye ati mwana wa ati uzabane na buri wese ntuzagire uvangura njyewe ndagiye kandi ubwo nari umwana muto cyane ufite nk'imyaka nshobora kuba nifite nk'imyaka 9 kuko icyo gihe nari ntaratangira kwiga kuko urabizi ko igihe cya mbere batangiraga bafite imyaka 9 ariko basigaye batangira bafite 6-7 gutyo ndangije ubwo nyine iryo jambo nibwo nagiye ndi kugenda mbikurikira nkareba ibintu yambwiye nkabona niko nteye buri ijambo uraza umwana wawe byanga byabura ari kuriramo numuraga ibyiza azakura ari byiza numuraga ibibi nabwo azakura ari bibi ari na mubi ntago nzi kujogora abantu ntago nzi kuvangura abantu hanyuma ariko nsubiye inyuma gato gukizwa kwanjye njyewe na mama yari umu metodiste yakijijwe avuye kunywa inzoga aretse kunywa itabi yanywaga itabi ry'inkono menya n'ubugoro yaraburyaga noneho kubera ko njyewe ni mu bana bewe ni njye yafashe tujyana mu itoro yasengeragamo niga umubatizo ndabatizwa mfite imyaka 12 mbere y'intambara umubatizo babatizaga bajyaga mu kabande sinzi niba ubizi bajyaga ahantu hari umugezi munini bakagomera umugezi ku buryo uhagararamo amazi akakugera hano ni uwo mubatizo rero nanjye nabatijwe mu mazi menshi ariko mu itoro ryitwa Methodiste Libre ntabwo ari ya RDPR ubwo icyo nshima Imana aho ngaho Imana yaraturinze indinda na mama kuko ndabyibuka ko nyogokuru yarapfuye na sogokuru apfuye hari ibintu bakoraga by'imihango niba ariko guterekera njye ntabwo nabimenye ariko bajya ngo barimo baribuka umusaza yapfuye nkabona batetse icyo gihe nuba baratetse ibiryo bateka imitsima y'amasaka bateka ibishyimbo by'imbaragare n'ibindi ntibuka kuko tutabyitegereje ariko mama wanjye yaraje ankuramo arambwira ngo mwana wanjye ngwino twigendere twarakijijwe ibi ntabwo tukibigenderamo kuko wumvaga bahamagara bakavuga ngo suko kwitwaga Rubangura Pahuro bakavuga ngo Rubangura Pahuro ngo ntago yapfuye arahari kibaza ngo uyu muntu avuga ngo ntiyapfuye arahari kandi yarapfuye baramushyinguye ubwo nicyo cyatumye mama wanjye ankuramo turigendera hanyuma tugize kugera aho mu gihe cya Jenoside irangiye ibaye 94 urumva nabaga aho ngaho ku Gikongoro aho bita ikanserege nabaga kwa nyogokuru ariko mama yarahasigaye ari we nyiri urugumva bo bari bamaze gutaha baragiye kubera ko urugo rwe rwari rwarasenywe na muramuwe urumva data haraho ntavuze data bamaze kumuroga ibintu bamuroze nabi bamuteje kujya gutwika kwa sebukwe birakomeye ni nka byawe ndi baba bavuga ngo umuntu yasaze se ntabwo byoroshye nyine urumva ibintu bamukoze urumva data ubundi data yakoraga restaurant nakubwiye ngo yari umugabo uzi gushakisha yari umugabo uzi kwikorera nk'uko iyi saha tuvugana nanjye ubunzi kwishakishiriza urumva umuntu akora bitewe n'aho abikura buriya nutoza mwana wawe gukora azakora ibyo ukora akagenda bireberaho byanga byabura nawe azabikora nanjye uko data bakoraga mu bana bacu tuvukana nta mwana n'umwe utazi gukura amaboko mu mufuka ngo akore urumva uko bamuroze ibyo bamuroze ntabwo tubizi ibyo bakoze we yabyutse kare ajya
kwa sogokuru byara mama iwabo ubwo ni kwa sebukwe ngo afata ikibirita kongeza urugo. Mhm. Bese murabizi ko mu rugo urugo mu cyaro bagiraga urugo rw'ibiti rw'ibiti na urabizi bakagenda baruzitira atari nk'izi ndabyo zigoteye hano. Yego. Hanyuma we aratwika mana gusa abankurikira bazihangane na mukuru wanje nabibona niki mana yansigarije niko tutavuze ngo no kugira ngo usigare utunganye bidatunganye kuvuga ibi ntabwo ari n'ukugira ngo nkomeze abandi hari abandi bashobora kuba barabonye ibi bintu babibamo ariko bakaba batabasha gutobora ngo bavuge shaka gutinyura abantu ngo bajye batanga ubuhamya kuko Imana irashaka abantu bavuga ubuhamya h'Imana yabakuye ntabwo bashaka kuvuga Imana yabakuye. Hanyuma urumva urugo rwarahiye inzira nshya bamutesheje inzu itangiye gufatwa y'igikoni kandi zabagaye inzu z'ibyatsi hari inzu y'ibyatsi hariho ni yamategura ndumva bo bari bafite yamategura igikoni cyari ibyatsi wari umukire mu cyaro urabize ko yabagama ari amategura abenshi zari ibyatsi nkumbaze ngo ni imyaka ya kanga yo ni yakera na urabyumva umuntu uvuka muri 80 njye mvuka muri 80 ndumva ni kera ntabwo nabasha kubitondora ariko babyumve gutya bazabikurikirana bakazacyumve gutyo baramufata bamufashe umva basanze yambaye ubusa uretse yari yambaye isuve y'imbere gusa yari yikuye imyenda ya donc ubwo yari yasaze yari nino ni bisaze numuka y'ibisaze bari bamuroze urumva ntago yajya gukora ibyo bintu atasaze aragenda arahatwika baramufata baramubaza ngo ibi ni ibiki byakubayeho ni ibiki byagutekuza gutwika hano ahari simbezi ni baramukubise ntabyo nzi ariko urumva ko yatewe. Hanyuma mukuru wanje na musaza wanje barahari Imana ibahe umugisha ndumva babigitarama nabo bari batuye ku Kagugu ariko baje kwimuka bajya za gitarama mu ninge wasigaye hehe mu mujyi wa Kigali barangije bagerageza uburyo kibashakisha amafaranga bakora bajya kumuvuza niko nakuze nzi arakira aroroherwa kubera ko mpamvu yarakize nuko yarazi kwitunga mpamvu yarakize nuko najyaga kumusura akamenya yewe umenyera napfuye yapfuye yaranaje ni Kigali twaranamenyanye yarasuye n'abana banje ndumva yarahaje mfite umwana yigeza ahereza radio akunda makuru cyane bera ni umuntu nawe umusesenguzi w'utuntu n'utundi umbaze ibyo nakubwiye ngo ari igihe uhereza umwana ikintu cy'umuhaye n'icyakora iyo ukoze ibyo ukora nawe umwana akwigiraho tujye dukora byiza kugira ngo abana bacu nabo bazagire umurage mwiza. Hanyuma urumva amaze gukira nyine cyakoze urumva muri cyagiye cya intambara hisitera muri 1994 we yari yarakize ntabwo yarakira umusazi ariko utambwira ngo yajya gufata umugore we hariya aho yabaga kumva ntibari gusubirana byari byaranze kuko n'inzu ye bara n'inzu ye ndumva barayitwitse menyasha ko n'inzu ye barayitwitse sinzi niba bayitwitse sinzi niba bari bayisenye ntabwo nzi uko byagenze ibyo byo simbyibuka sinavuga ibyo ntazi kuko abantu benshi basiga babeshya mu buhamya ariko umuntu avuga ibyo yabonye amanywa yihanga. Hanyuma ndangije rero ubwo 94 intambara iteye yateye nge ntari iwacu ndi kumuturanye n'ubundi ndangije ubwo intambara umva yabaye ntari iwacu iba ndi kumuturanye kuko yari yansabye mama arambwira ati muntize kewe narakundwaga nari umuntu mbese abantu bose bambonaga bakabumbonaho ubwiza simbizi kuko Imana yari ifite kugira ngo nzahagarare imbere y'ubwoko bwayo nzabe mvuga gukomera kwayo. Noneho mbayeho urumva 94 intambara iteye imaze gutera mbaho ngaho ibyo nabonye nuko mama abaturage bamaze kumva ko Habyarimana apfuye bahita abanyarwanda barahungabana mwese wowe shoko utaruri bafi wari urimo uri mukuru none abantu barahungabana abantu bagira ubwoba ko narabirebaga numva icyo gihe mfite imyaka 13 nambara we mfite imyaka 13 turangije urumva gye nabatijwe mfite imyaka 10 nayo imaze kubatizwa 12 ntagiye cyagashira turangije ngo ngiye kubona mbona mama wanjye aje kundeba ahantu ndi arambwira ati mwana wanjye se ko byakomeye ati biragenda gute ati ndabona byakomeye nyine sinibuka muri radio nta radio harakaririmbo nimba ariko
nyimbare karatambukaga icyo giye mu nta bintu byavugaga kuri radio nta makuru yageraga kuko numvaga ni radio muhabo akanumva kanuko numvaga haragakora siri baragakora siri barakarimo numva bavuga ngo uhitamo neza uhitamo Yesu kuko satani we numubeshi ke ako karimo nakumvishe muri radio kandi turi mu mbona abantu bose bahungabanye nta kintu cyumvaga nta makuru yatambukaga rekada ibintu byose byabaga se bimeze nk'ibyacicitse kandi yangiye kubona icyo nabonye giye kubona mbona abantu batangiye gutwikirwa amazu mbona batwitsi iwacu mbese tuburaho gira gute tuburaho duhungira cyakoze uwo mugabo aho narindi yarambwiye ati wowe guma hano wigenda aramfata amishanya n'umugore we hanyuma ubwo amazu yacu bamaze kuyatwika tubuze ubuhungiro tubuze aho twihisha ubwo urumva abantu batangiye guhigwa urumva babanje gusahura dore ko abantu bafite indaza izinda twameze zizadukorera ishyano babanje gutwara ibintu byacu barabanza barasahura ku buryo n'imyenda yacu ahantu bayitwaye naje kuhamenya ngiye kubaka imyenda ya mama barayinyima umuntu arambwira ati byihorere bareke bambare bareke bajyane ntago biruta bene wanyu ntago biruta mama wawe bishe kandi mamureba umuntu wamwicishije wamutanze ngo bamwice ni umubyeyi basenganambwira mu itorero muri metodiste niwe wamutanze yari yaranamwambitse yaramuhaye imyenda nicyo kintu cyambabaje buri utagira ngo uzahemukirwa n'uwakure ntago uzahemukirwa uzahemukirwa n'uwo wagaburiye uzahemukirwa n'uwo wafashije ntago uzahemukirwa n'utakuzi umuntu wese ahemukirwa n'umuzi rero imana idufashe kandi imana idufashe cyane nuko nabibonye bigeze kubw'amahirwe mbona ndasigaye ariko icyo nibuka cyo subiye inyuma hari igihe ibitero byamanukaga ngo bivuye ku ishyamba icyangugu byaraje bihagarara ku icyo gipangu barangije barakomanga barababwira ngo nimukingure hano harimo umwana wo kwa Rubangura pahuri w'umwuzukuru wabo turabizi ko arimo nimukingure nimukingure mu muduhe mbese akavuga yuko nabi wawe uwo mugore ngo barimo twese ariho twihishe umugabo arabahakana nawe ati nta muntu urimo hano kandi ubwo gihe narindiyemo noneho kugira ngo agire abareke binjire mu nzu yaransohoye yarambwira ngo ningende njye hariya ndasohoka njya muri tuwarete nihisha muri wese ubwo se muri wese ntibari kuhagera ni Imana yabikoze kugira ngo indokore nzabe mpagaze imbere y'ubwoko bw'Imana kuri iyi kamera kuri Bewura Imana y'amahoro ni ukuri guha umugisha pamfe ngusabiye umugisha kubera ko niho ntambukije iki ubu buhamya ntabwo abantu benshi bagikunda gutanga ubuhamya naho mboneyeho ko Imana yambwiye ngo ubwo yantezaga uburwayi bw'umugongo ntangemo mesaje y'iki yarambwiye ngo abantu batashimye Imana yabarindiye mu mibyuko y'amasaka muri 94 ngo Imana irababaye ntabwo yishimye kuko batigeze bayihamya ngo bayishime nyaboneka muntu nkurikiye utarigeze ushima Imana yakurindiye muri ya mibyuko y'amasaka nuko nanjye nabihawe utebuka ushima Imana Imana itaraza n'umwijima ukongera ugahiga ibindi Imana y'amahoro idufashe cyane hanyuma intambara isa nk'aho icogoye irangiye bavuze ko batakica uwo mugabo Damaseni arambwira ati twamenye ko hari nyoko wanyu uri hano Butare none ndagira ngo tukujyaneyo batazakutwicara dore bicara baguhumeka bakuvuga ariko hagati aho nsubiye gatoya mu cyaro bororaga ingurube barambwira ngo njye kwahira ibyatsi by'ingurube njyana n'abandi bakobwa babo duturanye urumva ntitwari duhuje ayo moko yabo baririmba ngezeyo mu byuko y'iwacu kwa sogokuriho twagiye kwahira ibyatsi kubitana n'umugabo unzi ahita ashaka kunyicira muri uwo mubyuko w'amasaka kandi intambara batakicanya bari bavuze ngo batanze ihumure niko bavugaga ntabwo bakica hanyuma ndangije ngiye kubona mbona haturutse abagabo baturutse nk'iriya baraza bafata wa mugabo baramubwira ati wa mugabo aka kana k'agakobwa uragashakaho iki wakaretse aka kazakugira gute aka gakobwa gahagaze hano imbere y'Imana imbere y'ubwoko bw'Imana kavuga ineza y'Imana Imana y'amahoro ibaho umugisha simbazi ntago nigeze mbamenya ariko urumva Imana igitegura abantu batabara umuntu mu bikomeye ntabwo uzamenya uza gutabara hazaturuka uhohotewe n'uguhohotera Imana izana wa mugore uriya
uriya wafashije wa muntu bataye kunzira ninde ni mfasha reka turi mu kiganiro papi nibyo ndi gutekereza uriya mugore wa wabonye umuntu bataye kunzira abarewe bamutaye bageze bose bamuvuye ntambwa ari umugore ahubwo ni umusamariya umusamariya yari umugore oya yari umugabo eh koko yaba ari umusamariya yaba ari umugore kuva umusamariya kazi Je ne veux pas dire que je suis un homme. Je ne veux pas dire que je suis un homme. Je ne veux pas dire que je suis un homme. Je ne veux pas dire que je suis un homme. Je ne veux pas dire que je suis un homme. Je ne veux pas dire que je suis un homme. Ariko uwo ngo waduhemukiye n'ubundi yarapfuye nge ndacyariho kandi yaragiye kunyica ndumva yaraje kudusanga butara kwa mama wacu hanyuma imana igira neza baza kunjyana banshitsi butare kwa mama wacu ndahaba mpabaye igihe kiragera harimo umugore wa musaza wanjye kwa mama wacu uwo mubyeyi wari warabyaranye n'umuhungu we witwa Bayingana uba muri Amerika sinzi niba nakiriho nawe naramuka nkuri iki kiganiro azamenye ko ndi mushikiwe wo kwa nyina wabo ndangije umubyeyi arambwira ati ngwino nkwijyanira i Kigali dore ntabwo nta kintu bagufasha hano ugeze igihe cyo kuba ushaka akantu naka ushaka igihe urabiza abakobwa bamaze kubinkuma ibyo bakenera ni byinshi aranzana nzana i Kigali hanyuma ntangira gukora mu bundi buzima nisanga mu bundi buzima nari nzi ko mbonye umubyeyi uzandera ntibyashoboka nza gukora akazi ko mu rugo Kigali nzana akazi ko mu rugo i Kigali anzana ahantu bita kuri Atene hano mu mujyi urahareba yego Imana ishimwe cyane ko ku muntu yanzanye w'i Kigali nasanze umuntu nje gutangira ubuzima ari uwo muri famiye z'iwacu nawe ntiyarabizi ko ari uwo muri famiye nsanga ndabazi nsanga umwe yitwa Jane undi yitwa Muvandimwe n'abandi ntibuka amazina yabo ndangije ndabibwira ndababwira nese muranzi ngoya ndabibwira nti ngewe ndi umwana wo kwa muka muri Goherene kuko mama niko yitwaga bahita bamenya ubwo rero mbona nisanze mu wundi muryango twari twaratatanye batanze yari igisanira kiwabo wa mama ariko ntumbaze ngo niba bari babyara ba mama ntabyo nzi ariko gusa ngiye nari mbaze ko tujyaga tujya kubasura twambutse tujya mu Ruramba hanyuma noneho ndangije mbaho ngaho turabana hashira imyaka hanyuma ikintu naje kugira gute urumva namaze kubona udufaranga maze kubona udufaranga ntangira kudefereza reba hano nyine ubuse wamenya ko nigeze ngana ntangira kugira gute ari umumama kandi nyina hasi ndahagera hasi ndahagera nyina numva nge nashatse naye ntaranabyara hano nta n'umwana y'imfite ya numva ndi nkubwire nyene ko natirere ntari ngifite natirere yange y'uburokore kuko ama metodiste bose harimo abagira imisatsi ahari hari n'abagira natirere gukizwa ni ndege ibintu byarivanze twakizwe oya twakizwe nagaribyo ariko iyi misatsi ibyo nagakiza umuntu yaba yihimbye agakiza akabibira ko ni kamwe yego namaze kubona ko mbonye amafaranga bonanje ntangira kwigira gute ahubwo twabivuga gutyo ye nikorera isuku yavuze kandi afiriza imisatsi iyo si isuku ubwo nabivuga ko ari isuku abenshi bavuga none se niba ari ko benshi bavuga none zaze ntabwo ntabwo turifate gutyo ntangira kugira gute gukuza imisatsi ubwo muhamagaro ndabiretse nawe urumva umuntu urokotse 94 mu bintu bye ntambara bya genocide yavuze byo gusenga sinari ngisenga ndibuka rimwe nibwo nagiye numvise umutima wanjye unyahageza kujya mu rusengero sinakubwira ngo ni ryari ariko natangiye nongeye kugarura umuntu wo kujya nkunda kujya mu rusengero insengero zitangiye kubaho narasenze noneho najya mu rusengero pamfe biragoye kugira ngo uzajye mu rusengero udafite mwene nyo kuri muri urwo rusengero udafite mama wawe agahinda karanyicaga iyo twasohokaga nahitaga numva mfite ikiniga yuko ndi impfubyi tebyo noneho akaba ari igihe njya kureba nk'umuntu ngo musuhuze nkabona ntanyitayeho ibyo bintu urabyemera ko bibaho yego ukajya mu rusengero
waburiye amahoro hari hanze ugira ngo niho uzabonera amahoro wahagera banavuga ijambo ry'Imana ukarira nge numvaga gahinda kanyishe nareba hirya nkabona harimo abavuta abana abandi bafite abo barumuna babo byagahinda kakanyisha sinongera gusukuva icyo gese sinongera gusubira mu rusengero hanyuma urumva maze kugira imyaka 19 rero nubwo araho natarutse baba abantu twabanaga byagezeho baransiga baragenda bajya hanze muri Amerika bagiye muri Amerika nitwajyana barambira ati ubwo wowe ushakisha ubundi buzima ubaye ubaho ubwo ntangira kujya gushaka kandi kazi noneho handi hantu ntazwe ntanazi ntazanarongotana batabo ngo bazanshaka bambone ndangije ubwo mpita ntangira kujya gukora sinibuka ahantu banjyanye n'imbari hano kugishushu aha kugishushu narahakoze kazi ko mu rugo narahakoze kugishushu kicukiro narahakoze Nyamirambo narahakoze ubona kuri bebura simwibuka niza kumukandaza kumuvuga niwe nzi twakoranye nabonye Imana yaramugiriye neza Imana y'amahoro ishimwe ko umuntu ajya abasha kurorongotana akazerera iminsi ariko Imana ibizigiye izamutaruriramo ikamukura mu buzerera hanyuma ngejeje imyaka 19 nibwo naje guhura nundi muntu umugabo ndavuga umugabo kuko yari umugabo we yambwiraga ko ari umusore ariko ntazi ko ari umugabo arambwira ngo ariko hagataho nabanje kwifotoza nifotoza amafoto nundi mukobwa twakoranaga fotografa amaze kudufotora ariko nsanga n'umupangu bapanze na wa mugabo urabona ko ibipangu byarebanaga gutya byari ibipangu by'abakire harane mu kiyovu cy'abazungu ndangije amaze kudufotora ifoto ntiyayinzanira amaze kutayizana ayishyira wa mugabo abari wiyifata kuko urumva yarangambiriyeho kujya gute kuzamfata ariko nge sinari imbizi urumva sinasengaga ngo mvugane n'Imana ntabwo yigeze agira gute ntabyo gusega ntabyo nabagamo ndangije ifoto icyo gihe nari nambaye jipe kirote hari amajipe ameze nk'amajipe ariko ari ikabutura ari kinini niyo mpamvu yitwa jipe kirote yego n'agapira k'umweru yego nari nambaye n'agapira k'umweru fite n'iyi misatsi nakweretse nari umukobwa mwiza nkubwiye ngo wari urwego kabisa yego nkabashima n'Imana ko itigeze ituma niyandarika nubwo nahuye n'izo nzira zindi kandi bose siko ntaga abantu bose njye nkunda kubwira abantu ngo ntibagatera amabuye abantu bishyingiye buriya umuntu aba yananiwe mu rugendo urumva njye banamaze gukubitana na wa mugabo mubajeje ya mafoto yanjye nyawa mukobwa twifotoranyije atubwira ngo nzaze kuyatwara ngo yayibagiwe antega umunsi ngenda ngiye gutwara ya mafoto ngeze mu rugo warankingira ubwo mba ngeze gute ngiye kwishyingira ngo ngiye gushaka umugabo ku myaka 19 ndagenda ni hari mu Kiyovu n'ubundi hepfo kuri peyaje ndagenda amaze kunkingirana ubwo twahageze saa 12 we asoka nk'ugiye kugura fanta ajyanye amacupa ahita kubitamo urufunguzo ruvuniramo n'iserire arangije arigende yagarutse mu rugo saa sita z'ijoro ndi mu nzu ndavuga se mvuze induru mbwire se abantu ni njye wizanye ntangira kwibura ndangije ndatuza uzagera mu gihe nk'icyo ngicyo aho kugira ngo urwane no kuvuga ngo abantu baravuga iki uzavuze induru ntaza yego ntazamere nkanjye ubwo siwe wizanye ngo abantu bagira guki uzakoma induru abantu bavurure ntacyo baguseka ko wagize umupapa ukaza muri inzara utasambanye cyane rwose azabikore gutyo ubwo gihe nuko umutima wigiriye inama ndavuze nsakuze mvuze induru akandi gatima kambwira ngo reka ngo ceceka nuko ndatuza gaceceka ngiye kubona mbonaje saa sita z'ijoro urumva abantu baho bose bari bageze gute baryamye ntawari ukiri maso ndangije araza iza fantasina nayinyweye ndangije amubwira nti ubu ndasubira mu kazi mbwire bosi ko mvuyeho iki gihe arambwira ngo ya ngo byarangiye ngo wawe umubare wanjye ngo njyewe nari naragukunze narakubuze narabuza ngo uhere ubwo nyine akoresha iki tekinike y'amafoto aya mafoto nayo ni mabi aya mafoto nayo ni mabi nubwo yatwaye mwubwo buryo akayijyana kugeza igihamboneye ariko naragiye ifoto kuko aranayinyereka yari yarayimuhaye kuko umva icyo yashakaga
ariko ntabwo ngiye nari nzi ko hari abagabo bajya mu bapfumu pamfeze uko hari abagabo bajya mu bapfumu maze kugira rero amaze kubana nawe nibwo yameneye amabanga arambwira ngo kugira ngo mbane nawe we yaragiye kuraguza mu bapfumu bamubwira ko azabana nanjye azabana nanjye kuko ngo uzashaka umugore ufite umubyeyi umwe kandi ubwo singe yari yashatse ngenyine nge naje kumenya ko yari afite abagore benshi maze kugera mu rugo rugo kandi n'inkweto ubwo wabigenza gutumeza kubegera ngo winjiye mu rugo ugasanga uwo mugabo yari afite umugore w'isezerano barasezeranye noneho hirya yari afite n'abandi atari wa wundi w'isezerano wenyine uracyari muto ufite imyaka 19 mbese nibwo ugiye kwiga ubuzima ugiye kuruhagiye kukuruhisha ndangije migenda gutyo maze gutwita iyo inda ya mbere nibwo nahise menya ko umugabo afite iki afite umugore w'isezerano kuko indangamuntu yarayihishaga ntiyayinyerekaga sinzi ukuntu yayitayeho gatoya ayisiga mu rugo yagiye ku kazi yagiye bagewe nibwo narebye umusanga handitsemo umugore ko mbona wasezeranye ubu urumva njyewe nzagumana nawe kandi warataye umugore wawe noneho abaturanyi nabo batambuka bakambona ku muryango iwe mpicaye bagatangira bagenda bavuga babandi bamenyeranye nyine babandi bari bamuzi n'ibyo bakoranaga byose baramubwira ati rero uyu mugore ati uyu mwana ubona uyu mwana mwiza aje kuruhisha bene ako kageni bakabivuga numva bagatambuka bakagera hirya undi agatambuka ati dore umugore wa runaka dore umugore wa runaka ndangije numva agahinda karanyishe numva umubaro waranyishe ari naho wabonye hariho zino nzoga izi nzoga yarazicuruzaga yaraziranguye zishyira mu nzu kugira ngo umuntu ajye azitanga abone icyo kurya haciye iminsi mike ku kazi baramwirukana aho yakoraga baramwirukana bamwirukanira njyewe bosi yagize umubabaro aravuga ati yantwariye umukozi kuko yarankundaga uwo mubosi namukoreraga neza niwe muntu wanyumvaga oya urumva twari duturanye urumva njye nakoraga nka hano undi nawe ari hariya urumva yaruriraga we akandeba njye ntabizi ibyo nkora byose akandeba buriya hari umuntu akora no mu ntambo akavuga ati uriya ntamujyanye nuko satani akora uriya ntamugize uyu kandi ntimwaganiriye ntimunahuje ni umupaganura aho byibuze njye nigeze kujya mu nzu y'imana nzi neza y'imana nubwo nari umwana bwose hanyuma ndangije abo bagore ndabyihorera ndatuza hari n'uwigeze ahaza hari yari atunze mwene wabo araza mpa uburozi mu kigage sinzabyibagirwa ashyira uburozi mu kigage umugabo yagiye ku kazi ngira ngo ni urukundo kumbe yari bangambaniye ngo bandoge ngo aho ngaho umugabo aza asange napfuye ari abagore b'abaturanyi kubera ko bazaga kuharya urumva njye mpari urumva njye narane narutashye noneho bo bazaga kuharya bakanywa inzoga bagasinda njye ntararutahamo baravuga ati uyu mushenzi kazi wenda n'urugero yaje kutubuza ibyo twazaga kwirira hano n'ibiki n'ibiki bampangira umupango barandoga ikintu nibuka bampayemo ni uko icyo kigage yagishyize mu gikombe pamfe nabaye ngisoma intama ya mbere hahita hazamukamo inyenzi cyari ikigage ikinyenzi kinini n'ubuyo njya mbyibuka igihe filime ijya igaruka nkabyibuka hano imana yankuye ndavuga ngo mana ugira neza ko hanyuma amaze kukibona mpita amubwira nti none se kuko urumva naramuhaye ngo asome arambwira ati hoya ati komeza umwe nta kibazo njye nanyweye akimpereje ngiye gukubita ku munwa bwa kabiri nibwo icyo kinyenzi cyahise kizamuka ngira ubwoba ndabimuhereza narangije kugira ngo agikuremo ndabyibuka yagikujemo igiceri cya senkani kino cya kera cy'umuhondo igiceri ntabwo nzi aho yagikuye yahise afata icyo gihe uwo mugore uwo muturanyi wabo twari duturanye abo mbese ni nk'ihabara ryereka mba ariko mbivuga ubwo ni za ndaya ze nyine ni za ndaya zazaga kuharya urumva we ntiyigeze abanyereka wenda nkambwira uti dore wenda bariya ujya ubirinda bigende gutya nawe uko urabizi iyo ushatse umuntu ugomba kumubwira uti wenda hariya bagufitiye ishyari ariko ntiyigeze agira gute ntacyo yambwiye urumva abo bagize ishyari baza bavuga ati reka tumwice tumukure muri uru rugo ndangije ukuntu naje gufatwa nijoro ndyamye
nibwo natangiye guteshaguzwa ntangira kugushya ntangira kumva ubuzima buhindutse ntangira kujya ndyama ncuramye umugabo yabyuka agasanga nacuramye navuye aho nari ndyamye agasanga na mutaye ndi kureba hepfo yego twari turyamye turi kumwe ariko akangusa asanga naryamye ndeba yepfo bose urumva ibyo bintu byari amahoro hanyuma nangije ndamubwira nti rero runaka yampaye ikigage kandi iki kigage yampayemo nabonye hazamutsemo inyenzi agiye kuyikuramo yikujemo igiceri cya senkani rero nagize ubwoba ntabwo nzi ibyo yakoze igitondo mbyuka meze nabi ndembye bigeze mu masaha 8 ndamuhamagara mwana narwaye meze nabi araza ahita njyana kwa muganga ku Muhima bitaro bya Muhima niho nagiye kwivuriza ndangije bampima malaria barayibura bapima ibindi bizami barabibura ariko bampa ibitaro haciye iminsi n'imbari ibiri baza kunsangamo malaria ariko ubwo sinzi uko ibintu by'Imana nta wamenya urumva iyo nza kuba naranyweye nkaranguza ubundi umuntu umurozi yakuroza ukanywa bushobora kutagira n'icyo bugutwa ariko umuziro ni ukunywa ukaranguza buryo buryo uranguje ubu buranguje cyane rwose iyo uranguje burya nibwo ubu buriye neza ariko buryo usomye ho gato ashobora no kukubera n'umuti ugukiza n'inzoka hanyuma yego hanyuma imana yagushatse ntago bagutega ibica ariko ntago byo yagira cyo ntago bagushobora hanyuma kubw'amahirwe mbona ndakize ndatashye nsubiye mu rugo ariko kuvuga icyo gihe nibwo nahise menya ubwenge ndavuga ngo ntago nzongera kuba ikintu umuntu wese ampaye kuri uno musozi nimenya aho ndicunga ndavuga ngo nta mama nta data ntawe ngisha inama mbese ninjye genyine hanyuma urwo rugo ndashimvuga ngo reka nuba ku rugo kuko ndi mpfubye nta mama nta data ntaki ndicara ndatuza reka nuba ku rugo ubwo maze kubyara rero umwana wa mbere ndumva aribwo natangiye kubona wa mugabo ingeso ze zitangiye kongera kugaragara ko atanyuzwe n'umugore umwe uwo bari kumwe atangira kujya ajya mu bandi ndabibona atangira kujya nyicisha agahinda ndabibona mbese no guhaha mu rwa byose ubona byose nangije ndavuga ngo okay ubu akazi singigakora byaranze reka menye ubwenge ntangira kwiga gukora amandazi niga gukora amandazi birankundira nkajya njya kuyaranguza nkwita uwo mwana wa mbere maze kumubyara ndumva ninjye wagiye kwigura n'isomo yo kumuhekamo we ntacyo na kimwe yigeza ngurira igitenge cye naherukaga umenya ari iki ngiki nkwereze cyari kiriho mobile man ne barimo mobile hariho telefone ako cyagiraga telefone nicyo gitenge yanguriye ngishaka ndangije ndakomeza ndihangana ndarwarwanya wibuka ijambo ry'Imana rikubwira ngo umugore w'umupfapfa asenya urugo ariko umunyabwenge ararwubaka akarukomeza ndangije nubwo narimenye ko hari mukeba wanjye hirya mu cyaro ndangije nubwo narimenye ko hirya hari abandi bagore bandi ndangije nkajya mbwira Imana nti Mana urugamba rwanjye ni wende uragije inzira zanjye ndazikuragije nubwo ntajya mu nsenge nubwo ntakijijwe nk'uko bikwiye ariko nkuragije inzira zanjye zose bivuze ngo ikorezi witeka urugendo rwawe rwose ndangije maze urumva maze umwana amaze kuvuka nibwo nabonyizo ngeso ndakomeza ndarwaza mba ntwise undi mwana wa kabiri uyu mwana wa kabiri namutwise yamaze kubona akazi muri wa Faisal wa Faisal yakoraga y'amasuku wa mwana mutwite inda ira imbera mbi igagishaka kuvamo ariho nshaka kubwira aba bantu ahantu hambabaje nanone kubwo buhamya ngiye guha abantu uburyo najyaga kwivuza muri wa Faisal uziko yagiye akandikisha amazina ya wa mugore wasezeranye mu kimbo cyanjye hajya nivuza mu mazina atara yanjye urumva ibyo bintu bidakomeye noneho bahamagara amazina singombwa ko ndi buyavuge aho singombwa ko nayavuga bahamagara amazina sinibagirwa nkitaba ngo nige kandi atari giye nkagendera mu kinyoma numvaga ari nk'ubujura numvaga ari nko kwiba nubwo ntari nkijijwe neza ariko numvaga ari nk'ubujura numvaga ari kwiba nje kwivuriza ku mazina atare yanjye Faisal narahivurije ababyeyi muzankurikirana mukabona hari aho mwambonye munzi Imana ibaho umugisha hari aho mwankurikiranye hari abansuye naragize ubuzima bubi ndi mu kaga ntago nzabibagirwa ntuye hano
Nyarutarama hano ku rusengero rwa DPR n'abadivariho rwari rutuye bansenyuriyeho inzu nyibamo niho baje kunsurira niho nabonze kubona abakozi babo bakorana ko harimo abana beza nibo bansuye baraza barankomeza inzu barayisakambura tukodesha habonaho kubwira umuntu uvuze induru ngo mana wampaye inzu mana wampaye inzu buri ubuhamya bwanjye bugendanamo n'ikigisho nabwo Imana izaguha inzu utaramera guseba emera usebe bagusohore muz'abandi bakuvuge bagutarange inzira y'Imana ngo abandi bava ngo zijya zirenga imyenge ya supaneri hanyuma iyo nzu bayidusenyuriyeho bayidusakamburiyeho tubura aho tujya kubw'amahirwe sinzana amafaranga umugabo yayakuye ajya kwishyura inzu muri mwatsi Nyarutarama ngo nasubiye aho twabaga ndahatura tujya mu nzu nyine bisanzwe urumva kenshi ntiyabonaga yo kwishyura inzu niba kwari ukumpima simbizi hanyuma bakadusohora naho bigeze badukingira ibintu byose babigumishamo nsohokamo njyenyine n'abana njya gucumbikira kwa musaza wanjye Imana imuhe umugisha niwe wancumbikiye arambwira ati ngwino dore mfite inzu ntoya ariko ujye uryama hano muri saro niryamiraga muri saro Imana imuhe umugisha yagira ngo igihe kizaba kiri imbere ho gatoya nanjye Imana izangirire neza rero ni byiza ko abantu bashobora kuba bafite amazu yabo ni byiza ariko ntabwo ugomba gusohora umuntu mu nzu nabi ngo nayisakambure nubwo yanze kuyivamo wahamagara abayobozi ariko ntumusakamburiyemo inzu kubera ko nta n'Imana itakura umuntu ntanayitamugeza ubwo ndangije mbayeho ubuzima buragumize burancanga kugira ngo nzajye gutandukana na wa mugabo uriya n'Imana yabinyuzemo ntabwo ari njye wabigizemo uruhare kugira ngo nibyo byagune kubwira ngo umugore uzi ubwenge yubaka urugo umupfapfa akarusenya inzu twabagamo twakodeshagamo iri hano mu kagari ka Nyarutarama hariya twabaye twimutse twari dutuye habayeho igihe cyo kugwa imvura igwa ari nyinshi nagiye mu isoko kurangura imvura iratunyagira nta imvura inyagira ngeze mu isoko cyakora nigiriraga ijwi ry'Imana tujye dusenga Imana itwihera ijwi kandi ntajye mbere ntasenga cyane ariko mbwira Mana ngo nkuragije ibi kuko nangaga ibyaha pe suba ko nabaye umusinzi sinigeze nywa inzoga nazinyweye ariko ntizigeze zimberaho koronike urumva kubana n'umugabo w'umupagani w'inzoga ntabwo nagomba naburaga gusomaho subiyeho inyuma ho gatoya ndangije rero ubwo cyakizu uko ijwi rimbwira ngo taha urumva abana banjye narabakingiranaga nkabasiga mu nzu nkajya kurangura navayo nkaza nkabafungura nkabajyana ku isoko cyangwa se nkabakingurira nkababwira ngo mukore gutya nimurangiza mu nsange ku isoko urumva bari bakiri batoya ntashaka kubandagara hehe ku gasozi ndangije cyakiza ubwo munsi ijwi rimbwiye ngo taha ndumva hari muri 2007 niba ari mu kwezi kwa cumi n'abiri hari mu kwezi kwa cumi n'abiri ya nzu ibirakatse nkigera mu rugo gusa nkigera ku muryango nta nkava ngo mwiriwe cya gikuta cy'inzu nagiye kubona mbona inzu yasamye yahisigwamo kabiri mpitambwira abana ngo nimwirukanyire mu cyumba ndabahungisha binjira mu cyumba cyo kigwa ku muryango nanjye mpagaze hanze ubwo mba ndokoye iki b'abana banjye kubera iki ryajwi ry'Imana rikubwiye ngo genda nguko ko Imana yantandukanyije na wa mugabo kwa heri na n'isaha n'ubu mva sinigeze nongera no gusubirana nawe sinigeze nongera no kugira imipango mpangana nawe nahise numva Imana ari ikoze iki kintu ndangije ubwo muri kwa kwimuka ntabwo twimukanye nawe yansize Nyarutarama ndi mu kazi ndi gucuruza urumva uyu muntu akora muri kumwe n'umuntu ubuzi ko mufatanyije urumva nge naragiye mfata ibintu ndabyoroganiza byo kwimukana ndangije ndamubwira nti rero reka njye mu isoko njye gucuruza kubera ko ibintu ari bikira na k'intebe zapfuye ibi ntago biri gukonanire yari yabonye mugenzi uri bumwimure babijyana aho twimukiye hari n'ubundi hari muri Nyarutarama hari hakurya y'umuhanda ureba za Faisal ndangije iyo nzu yari yanyeretse twagiye no kuyireba sanga ntabwo ariho yagiye nijoro ntashye sanga siho yagiye ahubwo yimutse ngo yagiye igacuriro muri za gacuriro ndangije ndavuga nti Mana ubu ndabigenza nte ubwo nsubira inyuma njya ku muntu nigeze nkodeshaho kera tutigeze tugirana ikibazo ndababwira nti muncumbikire nababuze na ibyo bagiye inzu twari bujyemo ntabwo bayigiyemo ubwo sinzi uko byagenze barambwira ati ngwino usase wiryamire ndaza njya mu bana babo
turiryamira naho amazu umenye ukwezi amazu ukwezi bataramezi abiri bancumbikiye yego njuka mu gitondo nkajya kurangura na wa mwenda umwe kakamesa nijoro nkongera mu gitondo nkakambara nkagenda mana ishimwe ko yandindiye aho hantu hanyuma ndangije ubwo icyo gihe ubwo nubwo byari bimeze gutyo ariho nshaka kubwira abantu ngo nubuvuze induru ngo mana mpinzu mpibiki imana itarareka ngo usebe ntayo uzabona hagati ahubwo nari mfite amafaranga icyo gihe nari mfite amafaranga 2007 buriya amafaranga yariho yarafite agaciro kiragiye amafaranga yarafite agaciro uretse ubu ngubu ho nta gaciro rufite nari mfite amafaranga si ngombwa ko navuga umubare wayo ariko nari mfite amafaranga ku mufuka wanjye ageze mu 700 nyafite ku mufuka kandi nta muntu wari uzi ko nyafite ndangije mbwira umuntu nti ko mfite aya mafaranga ntiwanshakira inzu yo kugwa jyewe ndumva ndamba ibintu byo gusorwa mu nzu no gukodesha numva nihaye icyizere ko ndi bubibone ntabwo nzongera gusaba inzu ntoya pamfi nasabye nifuje nabi nasabye nabi sibyo tujye abankurikiye musaba ibigaragara mwe gusaba uduto njye nasabye inzu ntoya sinzi niba niyo munsi wa none niba ariyo mpamvu bikinkurikirana ariko nzi ko nimutse njya kwimuka yarambwiye ko izampa inzu nini yagutse yo gukorera mu murimo w'Imana abantu bazajya baza nk'abasengera nk'abakabona mbese aho mbasengera mfite ahantu hanini nasabye inzu y'icyumba na salo nubwo nari naze kubivuga nasabye inzu y'icyumba na salo ariko nsaba icyumba na salo mbona harimo pariseri muri ya pariseri mera nka Ezekiya mpindukirira ivure mbwira Imana nabizi nagusabye icyumba na salo ngo aho ngere ushoboze nongere nubake nzamuri iki gikuta mushyiraho korotire nubakemo n'izindi abantu basengera bafite ibisubizo yego cyangwa se bumba wenda Imana izakoresha pamfili n'abandi bantu bakayagwa ukumva rero nushaka kubagora yego ubaremeze ibyoni byinshi ariko yagiye gusaba Imana ni musaba Imana mwisaba abantu cyangwa se niba mushaba abantu musaba abantu mwibeshya kuko Imana yagwasaba igare ntiyaba iguhaye indege ntiwaba uyiremere cyane niba unsabye hari amafaranga wansaba nkugurane imbere kuko nayo ntayo ufite ariko Imana yo nujya gusaba Imana usaba Imana mana ngo ngo kibanza muri Kigali kuko urumwe dutekereza ko wenda nimba ubutumwa bwiza abantu bazankunda noneho abadespora bayangura uko ni koko kandi aribyo byeze rero uyasaba abadespora uyasaba Imana kuko uri muri ibi yego Imana ni ngari nta nubwo irihariye rega no kuduha ntabwo tuba twiremera kuduha kuri iyo niyo neza yayo yego kandi ifite naho yabinyuza bishobora no kunyuza kuri pamfile ikampa ya nzu nini nshaka ariko ari uko njye nasabye iki nasabye Imana noneho ikagira nk'umutima ukorwaho ariko abantu benshi ibyo nk'uko bivuze bari gusaba abantu ntabwo bari gusaba Imana nangije ubwo ya mafaranga koko umuntu aba yari umuyobozi w'umudugudu wacu ndumva ari we nagiye nkunda kugisha inama abantu bakuze sinjya ngisha inama abantu batoya sinzi impamvu n'ubuye saha kandi ndangije arambwira ati inzu nayibonye ubwo amaze kuyibona turandikirana amafaranga ndayishyura amaze kuyishyura abantu bose baraseka bo twari kumwe ati twe ntitwari tuzi ko uyu mugore yagera aya mafaranga kugura inzu wa mugabo aratangira inkuru imugeraho ibakimo ubwo ndacyari njyenyine n'abana ari kumwe nabo ntabwo ndi kumwe n'abana njyewe ndi njyenyine ndacumbitse mu baturanyi aratangira ati wa mugore ni umukire yaraguze yabonye amazusi mbese kubera iki kubara nabi ushobora kuba ufite amafaranga make ukagenda uyabyaza umusaruro gake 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 none se niba naracuruzaga ibijumba nkacuruza inyanya nkacuruza ibintu by'imboga nk'ibyo byose umaracuruzaga ibiribwa urumva urumva icyo gihe amafaranga afite agaciro kandi urumva naribare kandi sinicwaga n'inzara mu rugo n'abana banjye ntibagiraga ikibazo baranambaraga bakarya ndi wa muntu ukunda ibintu byiza nta muntu wanga ibyiza nuko abibura nari wa muntu uzi kwihahira ngagura akajerekani k'amavuta ndabyibuka noneho abo twacuruzanyaga baje kumva ko ngo inzu bayinsenyuriyeho bamwe bamvuga amagambo barayavuga aribyo nakubwiye ngo nimubareke babanze bakuvuge bagutaramireho kuko igihe n'ikigera Imana izihesha icyubahiro kandi ishobora kwihesha icyo biciye mu maboko yawe utagombye gusaba
urumva nkanje wavutse iyo ku gikongoro w'impfubye utagira umusunikira nshuruza gataro kenyangeraho nguri inzu muri Kigali noneho deja ndangije inzu yanjye ndayikora nyishyiraho igipangu ariho ngiye kukugera kwa bwa buhamya bwa kabiri ariho bwambabaje ariho nababajwe cyane niho nababajwe mu byo nababajwemo byose aho niho nababajwe kugira ngo maraza kuhumva ntangije igipangu ndacyuzuza korotire ndayizamura kubita hindi nzinyoba ku irembo yakabaye nka butike yanjye nzicaramo ngacuruza mbonye amafaranga nkarundamo ibintu abantu kujyabaza bagahaha kuko n'ubu nigeze nyicururizamo ariko nza kwishyiramo inegisi yo gukodesha bakajya bayinkodesha urumva ari shamburete bampaga 15 18 gutyo ndangije mu gikari nkubitamo yende nayo nini cyane y'igishamburete kinini ku buryo yanzi yo nza kuyiteranya yari kuba nk'ibyumba bitatu na salon na corridor ariko nari mfite igikoni cyayo na toilette kwayo na douche twogeraga hafi aho ngaho ndangije ubwo nibwo natangiye ko noneho aho ngiye kukubwira urumva nari maze imyaka ibiri wa mugabo tudaherukana tutavugana umaze kubona ko inzu maze kuyibona ndashakisha uburiri ndabubura ndavuga se ubu nzafata uburyamo nza amafaranga yo kugura matera ndayakura hehe nari maze iminsi ndyama ku mukeka ndangije nigira inama nyine urumva maze kubona iyo nzu nyine nahise ndyama ku mukeka ese ndyama ku ndumva araga ndumva ari umukeka sinibuka na ukuye ariko ni umukeka yego ndangije ubwo urugi twa njya kuyigura iyo nzu nta rugi rwariho ubwo urumva amafaranga nayo nsigaranye nahise nyakoresha uburyo nshyiraho urugi rwa metalike ngakomeza noneho bakajya bambwira ngo hano bazakwiba ngo dore nta muntu muturanye usa nkaho utuye wenyine ndangije nababwira mba nkubwire nta muntu uzanyiba hano ndarinzwe ndashinganye ntinange ubwanjye maze ndi umujura ntese umujura yakwibundi kugira ngo mashe kujya kwigurira inzu abenshi bazi ko nayibye abenshi bazi ko araho nayakuye cyangwa se ari abagabo bayampaye ariko yavuye muri ibi biganza byanjye ni ubwenge Imana yashyize muri jyewe ibwira ngo kora ntitaye ngo ndi impfubyi ibuke ibuke ko ntawe nganyira ibuke ko ntawe nakira ngo ibi n'ibi ni njye njyenyine uwo nguwo we aho ngaho ubwo aho ubu ntase urumva yari agihari hubwo nakagombye kumubwira ngo ibi niba ari kubumva se ntabwo nari kumubwira kuko nabonaga ko binyuranye erega mundi umwijima n'umucyo ntibijya bikorana uyu muntu ufite inyenyeri yaka y'Imana naho yanyura mu bimugerageza naho yanyura mu nziza z'inzitane bamfi cyangwa byabura bazamurwanya ariko iyo ntabwo bazamunesha nubwo bazamushobora azahura n'ibigerageza azahura n'imitego azahura n'imitego myinshi nigeze reka ndaza kuhagera ndangije ubwo nibwo natangiye kugira gute mu myaka ibiri nari maze nari nziranyemo n'undi muntu ari we muntu ariyo ariko kano kana kweretse ariko gafoto k'uyu mugabo nakweretse tuza guhura ndi mu isoko ndacuruza yarazaga kampahira yamara kumpahira sinzi niba ashaka kazanazemo sinzi niba kafatika niba ashaka kazazemo kuko nzi ko ntabwo ari we wabikoze hanyuma uyu musore yajyaga aza kumpahira mu isoko yego noneho n'umugabo twabanaga yaramunsi n'utwana twanjye yaraturebaga yaradukundaga mbese arankunda aho tutandukaniye amaze kumenya ko nta tutakibana n'uwo mugabo arambwira ati waretse tukibanira ko nagukunze ndangije ndamubwira nti rero ntago ndumva njye nta mugabo nshaka ati kubera iki se njye ndumva nta mugabo nshaka ndumva nshaka kwibana njyenyine pamfine buri muntu yagukunze aguha ibimenyetso bishoboka arazana ifoto ya mama arambwira ati usa na mama wanjye niyo yaba yarapfuye najya nibuka ko usa na mama urumva arangije arambwira ati rero jyewe naragukunze ugomba kureka tukabana noneho muri kwa kumuzu yaza no kumuhakanira hari igihe cyageze araza yicara imbere yanjye ntabwo nabyibagirwa ararira amarira menshi maze kurira cya bigongwe by'abagore tugira impuhwe ndavuga ngo kugira umuntu azajya kugongwa n'imodoka wenda niwe umugisha wanjye Imana impaye ariko hagati aho nsubiye inyuma kuko urumva amaze guhura n'icyo kibazo urumva amaze gutandukana wa mugabo nibwo natangiye kwinjira mu byo gusenga ninjira mu itoro ryitwa isoko imara inyota ry'abaganya bisinzi
Pasteri ndabyibuka abahanuzi baraduhanurira nge nawe turi kumwe. Mana iravuga ngo Pasteri niwe abahanuzi. Naba numuvuga butumwa. Namuvuga butumwa ari mu iryo tora mu iryo teraniro wasengeraga irampagurutsa irambira ngo muri bari abasore bose bakugendaho irambira ngo uwo muzabana nuri yumeze gutya na gutya wakubwiye gutya na gutya. Ndangije ubwo kubera kubura amafaranga n'iki no kuvuga ngo twakora ubukwe ndongera ubwo nyine nongera ndishyingira kebivuga gutyo ndongera ndishyingira ariko hagataho urumva kugira ngo anyereke ifoto ya mama we mukuru we yaramuzanye mama we aramuzana arabanza arabamperezanta mbere yuko mbana nawe yabanje kumpuza n'umuryango we arabereka ati dore umugore nshaka kubana nawe n'uyu ndabyibuka 2008 sinibuko uwo mwaka ko umwana afite ubundi yavutse 2009 yavutse 2010 yavutse 2010 numva ashaka kwa 2009 aribwo yagiye mu bukwe agiye mu bukwe mu bukwe bw'umwana wabo agaruka avuga afatira umwanzuro nyine urumva yaje yarubiye aricara avuga ati giye uyu munsi ngomba ntago uri ya mwana azansha azantanga kubyara kandi ari giye umuruta nubona mutayi ubukurumva n'umwana wa mukuru we ndangije ubwo ati rwose ko nakweretse famiye twaratetse turabakira turiyakira ubwo nyine mba ndemeye bakutagira gute ariko hagataho nanone ndibuka ko hari umubyeyi nagishije inama w'umukecuru twari duturanye ukuze uzi ubwenge w'umudivantiste arambwira ati rero emera mubane buri umuntu uzakugirira umumaro muzagira umumaro niba ari no gutera imbere kubaka birashoboka nibwo bw'Imana yego biraho nibyaha yego byo mwihangana n'ingaruka bizagira rero yego ubwo rwose cyangwa igihe kiraranuka birangije ubwo umugabo umusore araza nyine arampamagara ndumva yarambwiye ati rero genda unyimurira ibintu byanjye biri kwa runaka ubizane bambwiye ko bagiye kubisohora hanze ndangije ndagenda ni muri iki bya bintu byiwe ndabizana ariho hane nabwiye babana abantu bagifite amoko yabo yewe uyu muntu wacitse ku icumu rya genocide sinigeze mbaza mbese ni umutwe akwa kuri nakubwiye cyagiye sinigeze mbaza se uyu muntu ngiye gushaka nawe ni umu ni bwoko ki ni umuhe bwoko nuko nyugo kuri yandaze yambwiye kubana na buri wese suzagira utoranya ntuzatoranya musore rero ubwo tuba bavuye mu kazi umva yagiye gukora mu ntara araza turabana tubana hehe muri yanzu niyubakiye kubera ko yakubeshye ngo ibintu bamukane urumva nyiri inzu yari yaje nawe nagiye nsanga yatangiye gusohora intebe kubera ko ingufuri yayiciye ubwo ndabikuramo ndabimuzanira mbizana mu rugo ubwo rero we ansaba ko tujya gukodesha ninjye wabyanze ndavuga nti aho kujya nshyiramo abantu hano mu nzu yanjye bayice niko na wa mukecuru yangira inama arambwira ati wowe mube hano ubundi ujye ugenda wongera nawe urabyumva uyu ugenda wongeraho ikitariho ugenda uyongera wongeraho kandi koko niko byageze niko byagenze kuko ndabizi ko yarahageze ahita akora urugi rwa porotaye hariho urugi rwa porotaye ntago rungana na ruriya ariko rwari rwa porotaye rumwe ujya gukingura umuntu nge nabanje no kumureba najyaga gukingura umuntu yayashyizeho akarahure keza ku buryo umuntu ukomanze najyaga kumukingo namaze kumumenya uwo ari we nkinguriye kumva ko iwanjye ntabwo wabyira gute ntabwo wapfaga kuvogerwa hanyuma tumaze kubana nihutisha ubuhamya bwanjye ne kubarambira tumaze kubana ubwo mba ndatwise koko mba ndabyaye mana barampemba mama we yaradusuraga ariyo wa mukecuru nakweretse mbese mu muryango ndakundwa barankunda bamaze kunkunda hakaba harimo muramukeba mukeba ku mugabo abagabo bavukana umugore wabo ari mukeba wawe noneho hakaba ariho waje kungirira ishyari kabivuge gutyo kuko yarazaga yaje kunsura arangije arambwira ngo nyoko bukwe ngo aracyagufitiye ngo aracyagufitiye ngo guharara ngo aracyaguharaye yego ngo aracyaguharaye ngo naguhagaza kuri ariko nge nagiye kubana nabo ngewe hari amakuru Imana yampaye ko ari nge mugisha mu muryango wabo nge ntago nzi kubika inzika ibi bintu rero
satani n'imana ntabwo nzi kubika inzika Joseph wihangane ni byiza yego imana yanyu ndaguhaga ukosorwa bundi ni byiza kanye muruvugana n'imana ariko mukanye ubyaha byaha naha naha bibintu imana yego urumva imana guhaye ubwengurano n'umurava yego tubuze ubushobozi bwo gukora ubukwe arambiye tutuzaba tubikora niwe wabimbwiye ndabyibuka tuba turongeye ndishingiye niko nababwiye ndongeye ndasambanye nishingiye kuri turongeye turabanye mu buryo butemewe n'iki ni imana ubwo urumva mu gusenga byahise bisa nkaho birekera nawe usumba nayo ngisenga koko imana kwera kwayo ntabwo nari ngisenga ubuzima tubayemo ndagushaka nk'abandi urabibura kandi ikibazo ni urusange mu bantu yewe twamaze kujya ducabiranya ngaho mu kanya turi kumwe n'imana ngaho turi kumwe na satani mu kanya turimo nigeze nasetsaho nawe yatumye gute umuntu afana mani yo yego Manchester United cyo mu Bwongereza agafana n'imana cyangwa se hari aramakipe nyine abayita amadaimoni harya buriye kipe ya Kongo yose yitwa utabice mwishamo amakipe abantu bafana ariko imana itabishaka ko babijyamo ukuvuga ngo nyine nka mani yo niyo mfasha urugero ko ari yezwe cyane yo yitwa ngo na mashitana tukura yego ntuko gasa nkibaza ubundi nk'umurokori yari gufana akajya ati twebwe turi amashitana tukura ariko mukande kanya mu izina rya Yesu toka satani okay bazabika ngo numbe bimacinga ariko maze gusanga n'ubuzima bwose bw'abarokore none se mukanya uri igisambo uri muriba utibyo mu rusengero yiba mu isoko ariko mukande kanyu ni muri hano ejo nagiye ahantu ndanumvuye gusenga ndahaca ariko nsanga naho n'ubutayi ariko ubwo butayi babwinjiramo bagiye urishyura yego noneho uko nagaragaranye n'umuntu twa tukuvugana ngaho ko ubinjirira umusore arinjira batawe tishura atuwe ntabwo ngiye gusenga bose hariya hepfo hariya se ati ngiyewe ntabwo ngiye gusenga n'umuntu ngiye kurebamo yego umubyeyi arambwira ati yampe ugende umurebe ibanzu yampe ugende umurebe yego ntaciye akanya aragahava ati ko nabuze umukeka ndasengera none se uyu muntu wari ubeshye ko agiye kureba umuntu umudamu arambwira ati ngiyewe ibi hano ndabamenyereye nuko bateye araza akakubeshya ngo n'urufunguzo agiye gufatamo hariya ngo n'umuntu uri mufite urufunguzo wajya ugasanga ari mu mwuka arimo arahanura wajya ugasanga arimo arahanurira arimo asenga afashije ukaba umwihoreye yasohoka agera hano atari kongera n'urufunguzo ari ngiye kureba uru rufunguzo rureba amasaha atanu atandatu none namubaje akabazo uyu muntu ugiye gusenga asiza kubeshya hano nyine wagomba kumwishyuza kugira ngo asengere iwawe umucungira umutekano ni iki none aragenda abwira imana ngo iki asiza kubeshya hano hafi yego arambwira ati ibyo narabimenyereye abarokore banyu nuko babayo rero nari nkavugiye iki abarokore umuntu udukurikiye mureke tugire ubuzima butandukanye ikintu cyatunaniye ni ukwemera gupfira ibyo twemeye ibyo twemeye niba Yesu utamupfira ni ugupfira Kristo urebe wemeye gupfira Kristo irari rikwice rikwice umugana wawe ndo ati ujye urara mu mazi y'ibase ugishyira amazi akonje mu ibase uyararemo uyicaremo bizajya bishira ariko uvuga uti aya mazi nyicajwemo n'urukundo nkunda Yesu kubera ko uyu muriro waka hari akaba bakawuzimisha cyangwa ari ubujyana gukoresha kazima inzara irangishe urare iyo umuntu ari asonje rwose yasenze ntago asinzira uburi bitotsi uvuga uti n'inzara irambagamara kubera ko ngukunda Yesu ubundi nakwiba nagatetse imitwe mu buryo umuntu ariko ibintu ko binaniye abantu Yesu yaratanze agakiza atanze ubugingo bwe atakaje ubumana mu ijuru cyangwa se yiyambuye ishusho y'ubumana akambara umuntu yego muzajya mu ijuru muvuga ko mwiyambuye iki ndavuga mu Kristo nkuriki bene data mureke twiyambure ibyiza uwo udukurikiye niba Imana urakubwiye ngo pamfire n'umugabo wawe ni urugero rw'izina ntanze butaza kujya ngo ni njyewe ko ngifite umugore kandi aranyuze yego niyo nakanguka none nkasanga nararose kariza ari umugore wanjye yego baba ni mu gatenga narahabenye najya kumuzana simbyicuza oya najya kurambageza ko kigeye namvuye mu nzozi nsanze ubuzima nabanyemo nawe ari inzozi narose okay najya nakamuzana nta kintu kimwe nicuza ku buzima bwanjye nawe
ariko mureke dukuri ibintu by'amakorosi mu buhamya mu buzima bwacu n'Imana kwiye ngo pamfire n'umugabo wawe nibyo ariko ntabwo ako kanya mwemererwa kuryamana byo guhuza ibitsina kandi Imana nibikubwiye ngo izagwa kira kibanza ntago uburyo bwo kucyakira ari ukugenda ukicisha nyiracyo cyangwa ukakinyanganya mu buryo bwari bwo bwose urakoze cyane ari ubutumwa Imana imaze impisi impaye bwerekeranye n'icyo kintu gusa n'ubusi njya nibaza umurokore ugura inzu y'umurokore mugenzi we muri cyamunara ubwo burokore kugeza n'usasi ndabasha kubumva umuntu muraririmbana yafashe kredi muri banki irahombye ariko ngo Imana yarakwiye ko izakugira neza ikaguhamaza muri Kigali ucunze inzu ya pamfira agomba kugura miliyoni ijana uyiguze 25 kuko mu cyamunara kandi ari umurokore ehe ugiye gushima Imana mu rusengero warimo ararira urashimira Imana inzu arimo ararizwa n'inzu umuteye intambwe ngo umufashe n'abantu nabagira inama yo kujya kugura ibanza gasoji pijuru ryaho kuko iryo Yesu atuyemo naryo muzajyana cyangwa mujye kubyakamo naho ibi bintu muri aho uwo barokore bigize ngo bacuruze muri banki rambere bibiliya ntitwemerera iki kintu mujye mukitonda biravuga ngo ntukaguriza umuntu aho ujye umuha nk'uko utazamwishyuza utegereje ko azakwishyura narahasomye ujye umuha utegereje yuko atashobora kukwishyura yego natakwishyura ubwire Yesu umubwira ati uyera umukozi wawe nangaga akabwirirwa nangaga akaburana uko ni koko ariko uyu munsi uranguriza miliyoni kandi ngo nitwandikirane ko mpaye miliyoni 10 cyane nako ngo tuguze inzu yanjye ngo ifite agaciro ka miliyoni 10 kugira ngo iminsi wampaye nigera abyegukane akunyanganye ibi bintu mbizima abapasiteri benshi kandi bo muri ADP hari igihe mvuga ibintu abana akanyanga no kurwanya amadini na pansi je uvuga ukuri uzakora gutera amabuye hari umuntu uvuga ngo ndwanya abapasiteri ntago mbarwanya ntago bari abapasiteri ni ibisambo byinjiye mu itorero rero sinzigera mbemera nk'abakozi b'Imana oya muri ibisambo igisambo pasiteri mu komisiyoneri w'amasugute ni ikibazo genda mu zumu regionale ni ikibazo wanda abakomisiyoneri bakagombye kuba abapagani kwaba mu bunyanga aba mu bujura nanyu cyangwa se mukuru w'ukomisiyoneri bw'umwuga wowe ujuranga amazu hanyuma uvugire nyine inzu urampaya nawe nangiye urampaya ariko ibyo kujya mu biciro byabo bareke biyumvikane ariko uzi kuza akambwira ngo ino nzu ngo nyirayo yambwiye ngo arashaka miliyoni 50 ngo ariko ngo ndakukora dilo muri 45 kandi nyine inzu yambwiye ko ashaka 30 kugira ngo iza 15 nzirye unyishure nawe anyishure kusubwo n'uburokore bwa hiyo bikoramo imitwe cyane ubigiyemo ntiwazanataha ijuru ariko kuri kuravugwa murokore nkurikiye duhere nonaha tuvuye ngo ubuzima bwacu burimo makorosi bwarabaye ariko dutangiye ubundi buzima bushya tugiye kubakura umuhanda wa peyaje niko ngo abanyarwanda ba kera babivuze batangiye umuhanda wa kaburimbo no kukandagira mu kwishyura kaburimbo ya peyaje abantu babizi kuva hano ku mazi uzamuka mu Kiyovu umuntu wese wajyanaga muri kaburimbo arishyuraga kuko yari kaburimbo ya mbere abayeho mu Rwanda rero ni mpamvu yitwa kuri peyaje nuko nyine imodoka yajyaga guhaca kubera ko ari muri kaburimbo ivuye za Gicukiro hano ivuye he hose hari ahantu nyine nk'ubukerarugendo kwa reka mvuge gutya kwa kaburimbo bwa mbere mu Rwanda reka twubake ubuhamya bumeze nka peyaje ku buryo no kuvuga ngo ujye ubwira satani wanyishyura ngo ariko yankanagire mu buhamya nusanga bidakwiriye ko amapine ya satani aca muri ubwo buhamya bwawe mubwira uti we ntago amafaranga yawe nyemera n'umujyi wa Kigali aravuze ngo ntihakagire imodoka zijya mu muhanda zifite ibyondo ubu uyu munsi imodoka zino modoka zitwara ibitaka mukunda kubona ko zaba zifite ibyondo mu mapine mu mujyi wa Kigali sigaye tambuka bakayandikira conservation yuko iri kwanduza umuhanda abarokore mu mureke tugira ubuzima utacamo iyo modoka ifite umwanda kwikomereza Imana ishimwe rero urumva naragize namaze kugenda muri ishingira maze kwishingira na wa mugabo urumva n'umuri twarakomeje turasenga reka bivuge gutyo twakomeje turasenga twaye tujya gusenga mu byumba ariko mwarishingiye itwarishingiye ese nabatera pamfe giye ntago ntera mu amabuye umuntu wishingiye bana umuntu uri kirega nanye ntamabuye mfite bose naga abantu bose bazashingirwa bakoze bibi saa 8 reka da abananiwe bakatarya korose bavuze sibyo abananiwe bakati korose bakajya kwirwanira rero ibyo bintu bitari mu Imana itashyigikiye hari igihe bihita bihirima hari nabo bagenda bikemera kuko hari n'abasezeranye nzi rwose batandukanye banatandukana nabo reka twe gufatira byose ni Imana ibikora Jose reka kandi tugasobanure igihe kimwe niyerekwa nagize mu mucya kuzaryandika bitabo kandi muntu nkurikira Beura njyewe hari umwanya ntafite uyu kigihe kubera irivuga ubutumwa rya hato nato ariko niba dukurikira muzicira mbye mucunga ibintu byinshi navuze ushatse wabyandikamo ibitabo cyangwa ukabikoresha ushaka jatsi reka ngo inkuru gero jazi kwa ngo umva iki kintu uburemere gifite
igihe kimwe umuntu amenyeje invitation kwa twicire muri sala nahasuye abantu barabizi ibyo bintu byambayeho arambira ngo arantumiye mu bukwe ndamubwira nti rero muvandimwe reka ngusengere kuko ubukwe bukenera amasengesho kuruta ibindi bintu byose nkira nyuhumereza ngitangira gusenga njewe ntwarwa mwiyerekwa ariko umuntu wawe ukomeza uvuga abantu bajya bereka ibyo byo barabizi kuba mu buzima udahari yego ndagiye kwigira yerekwa ngira yerekwa rimeze gutya nabonye umusozi rwose mutoya atari munini cyane ariko kara gasozi katagira kambaye ubusa katariho n'icyatsi katariho inzu katari igiti katariho n'icyatsi habi ubutaka mbese ubutaka butaka hanyuma cye kubona ko gasozi mbona hepfo kazengutswe n'umugezi mwiza cyane w'amazi y'urubogobo ariko munini munini rwose urutanya barongo ariko w'amazi meza y'urubogobo jugi rama magara mirango pamfi nguko uko ntangingo urugo rwose nguhaye rero rumeze nk'uwo musozi iyo ukuye mu boko mu mufuka ugakora birabyo kuhira ugafata uriya mugezi ukuhira uyu musozi waguhindukira nkingo bya Eden namagama nabwiye ndi mwiyereko wa uyu musozi wahinduka nkingo bya Eden kuko uramutse ubashije guhinga mu rutoki ugagira gute ukuhira kuba kufita amazi hafa uyu musozi waguhindukira nkingo bya Eden ariko ubaye uri umunebwe uyu musozi waguhindukana ubutayu nimutekereze none namwe ubutayu buzengurukwa n'amazi nishyano Imana irambwira ngo urugo rwose haye umuntu akwiriye kwibuka n'inshingano ze muri urwo rugo mugabo bibiliya iguha inshingano mugore imana iguha inshingano zitandukanye rwose nta nari mu mugabo azakora inshingano z'umugore nta nimwe mugabo azakora inshingano z'umugore icyakora satani nuko abishaka ashaka ko tubyemberisa ahubwo abagabo dukora iby'abagore abagore bakora iby'abagabo already byamaze gupfa byapfuye umuntu dukurikiye Imana nabara guhaya urugo nishaka kukubwira ngo nguhaye pamfi rwa mukozi w'Imana no kuvuga hariya kuri YouTube rwose ukunda ariko nuramuko utitaye ku nshingano zawe nkuko Imana zitanze muri Bibiliya urugo ruzaguhindukira kandi ubutayu hanyuma nuramuka ukuya maboko mu mufuka mayani magambo ukita ku nshingano zawe urugo rwa ruzaguhindukira nka Eden uyu munsi waruvuze mbivugiye iki waruvuze ngo harabuze ngo bakoze ubukubwira reka tuvuge gutyo ariko umunsi zasenyutse mpamvu ya mbere kuri njye nuko batigeze bakora iby'inshingano zabo kabiri gusezerana mu rusengero ntago ari byo bigira ubukwe bwera iki kinabona kwe kujya bakitondera ubukwe bubwera kuko Imana burimo mushobora kujya mu rusengero icya mbere Imana itaburimo hobo yego ubukwe bwera kuko Imana burimo mushobora kujya mu rusengero mugasezeranwa n'umukozi wa Satani ngo kwintabwe Imana ihari aje kukugusha akaza yiyoberanye nemeze nk'uruhu rw'intama ariko ni gute pasteli aba ari umudivorce akagusezeranye ni gute pasteli afite abagore babiri cyangwa batatu cyangwa abagabo bangahe akagusezeranye cyangwa urugo rwe rushya buri munsi rwatwa umugore akajya gusezeranya aguhaye iki ko bibirivuga ngo nibo yananiwe kuyobora urugo rwe ntakwe kuyobora itorero ry'Imana ibyo nabyo abantu bakwiye kujijuka muve mu bintu by'imikino kabiri umwasambanaga ku manywa na ninjoro nubundi cyo mukoze ni ukugira ngo mwambare agatimba n'amakostime murye muhage ibigo bwo kw'Imana ntishobora kutaka kuko ndi umuhamya Imana namye ngo nukora ubukwe bwera nzabutaha nukora ubukwe bwera tumuzamucaka sinzaza zaba mburimo icyo kintu kiri mu bintu byagoye ubuzima bwanjye kugira ngo mvuge ngo ubukwe bwera ni iki ubutera ni iki nicyo naje kunsobanura ngo iyo mukoze ibyaha mbere y'ubukwe mugasambana Imana irakubabara ariko fondasiyo yanyu ishingiye ku byaha fondasiyo y'urugo rwanyu ishingiye ku byaha ahandi n'ibishingiye yego niyo mpamvu niba warashyingiranywe n'umugore cyangwa n'umugabo mwarabanje mwabanje gukora ndakugira inama yo gusenga amasenge murabizi abantu bagize ibyago bakarwaza imidite imiditurayize watunze inzu yego bino bikuntu ko ntuza kunza inzu uriya muntu wubatse inzu ikazamo imidite iranze bizaguhenda igutwara igusaba kwitwararika kongera kwikosora yego kuruta umuntu wayubatse neza irinda imidite mumenze niba warishingiye niba warakoze ubukwe waburiye bwahinda bangu no kurya ubukwe bubisi menye iki ngiki wubakanye imidite iyo nzu rero ujye wihangana ku manywa na ninjoro ucungane n'uko amazi atazayihitana kuko yayitwara rwose icyakora iyo mwakijijwe mwari musanzwe muri abapagani mubana bya gipagani
urugo rwanyu rutangira bushya kuko nibwo mwihanye ariko kuba umwara barokore mukava muri ibyo byaha rero kuba amuroko urugo rwamusenyukana si gitangaza rwagenda kubera impamvu nyinshi impamvu ya mbere nuko satani yangi ngo arazirwanya kandi mu ntwaro ya mbere akoresha nuko tita kunshingana yego ufita kunshingano into ninini hanyuma kuba umuntu yarishingiye ari n'abapagani bakagira ingo nziza ntabwo bivuze ngo Imana izubatse kuko ibyubaka ingo ibituma abantu babasha kubana byo ntabwo iteka byose bishingira ku mana icyo turi gushaka ni urugo rwera urugo rwera mu bumana mbese urugo rurimo Imana nuko rwera rero n'abanyabyaha bashaka kugira ingo nziza mu maso y'abantu cyane rwose mu maso y'abantu ibyo abantu bita byiza ariko mu maso y'Imana ari ikibazo Imana itabibona yego kuko Imana nifite ubushobozi bwo kwita ikintu cyiza cyangwa ikakita kibi ntago ari twebwe kuba umuntu yakwishingira urugo rukamuhira reka tuvuge gutyo ntago bivuze ngo Imana amushyikiye kwa kwishingira kwe kandi kuba umuntu yashingirwa yakora ukwe bwera rwose urugo rugasenyuka ntago bivuze ngo Imana ni rusenye cyangwa ngo bisenywe n'ibyaha ahubwo hagati mu gusenyuka kwa rwa rugo haba mutuntu n'utundi niyo mpamvu umugabo akwiye kurinda umugore we cyane cyane ko bibiri bivuga n'ubuntu hanyuma umugore akwiriye kurinda umugabo we ibi bintu ni inshingano bibiri ivuga ariko mu buryo buziguye reka ngo urugero Mose ni umukozi w'Imana ikomeye ariko Imana imaze ko imutumye muri Egiputa ahagurutse agiye yakoze ikosa agenda adake by'abana be Imana yohereza mareka kuza kwica Mose n'umuryango we wose kubera ko Mose agiye adakoze inshingano yategetswe adake by'abana kandi ni indahiro ya Aburahamu n'Imana yarahiye umugore we Zipora abona marayika ibaze ko Mose ako kanya tarebaga amaso ya Mose ntiyabonaga marayika ariko amaso ya Zipora abona marayika amubona aje kumwica ahita anamenya ikintu aje kubicira ahita atoraguriwe hafi aho bari bari ahita atoraguriwe bahita akata abana be arabakeba umugabo ahita yitotomba yitotomba marayika ahita amwishura amwereka ko uburyo yaraje kumwica sinzi uko Mose yaba areba navuga ntiyareba nk'urubwa kubera ko utakoze inshingano zawe ariko kandi kuko wari ufite umugore akubereye maso uriya marayika ari kumwica Mose yari kubica akabarangiza ndabaha urundi rugero wenda ari umwe izindi nzihorere uyu mudamu waje kuba umugore wa Dawidi witwa Abigayili yari afite umugabo witwa Nabali Nabali bivuga ikigoryi mu Kinyarwanda ubusanzwe bivuga mu gihe wari bivuga utazi Imana umuntu wese utazi Imana bibiri mwita ikigoryi Nabali Dawidi yamugiriye neza hanyuma Dawidi ashonje aza kubwira Nabali ati mwarebye ukuntu mutugenza ko muzi ko twabagiriye Nabali ati iyo mbwa yataye shebuja uyu mugaragu bene aba ari inzererezi aravuga Dawidi Dawidi ahita abwira Imana turabizi ko ntacyo ntakoreye n'umugabo ngiye kumwica n'abo mu rugo rwe bose kuko arampemukiye iyo nkuru igera kuri Abigayili ahita aza yiruka nkafata ibintu mu rugo byo kurya bya hafi n'ibyo kunywa byiru ariruka nkashyira Dawidi amusanga mu nzira aramupfukamira amubwira ati please umugabo ngiye n'ikigoryi niko ari ntabwo yubaha Imana n'abantu nta bwenge nyine ariko nibuze akira utwo nyine ubu ni umugore w'umunyabwenge ubera amaso urugo rwe uva umurinzi w'urugo rwe ibyo inyigisho zakunda kwigishwa cyane ariko mbahangira z'abagore babiri nababwira benshi bari muri bibiri bakwiriye kubera amaso ingo za wa mugore udukurikiye ukwiriye kubera amaso urugo rwawe kugeza ubwo nubwo waba ufite Nabali ariko abana batakwicwa Nabali nyuma y'ingoma iminsi mike ngo yasarwaye indwara itapfa Dawidi ahita avuga ati uriya mugore w'umunyabwenge ahita avuga ati ngwino nkwitwarire kubera ubwenge ufite wazanandengera nanjye mu gihe kizaza rero ubwo ni urugero nanze kuvuga ku ngero z'abagabo kuko abagabo izo ni ingero zisanzwe zivugwa cyane ko abagabo barinda ingo zabo n'uyu munsi bagabo babarokore murinda ingo zanyu bagore babarokore murinda ingo zanyu kuko marayika w'Uwiteka ubwe yaza kubica twikomereze ubwo ndangije murakoze cyane ndangije umugabo urumva nari maze kubona imiryango yabo bamaze kumpemba narabyaye barampembye mvuze ko nababwiye ngo twarasengaga n'umuntu twajyaga gusenga nyine ariko tukiri hehe
muri bwa busamba eh kandi cyo giye nkumvaga amana bakigikiye hejuru kuko n'ibintu byenda biryo kubera ko n'imiryango yabo yansumva yaransuraga pafi ninge muntu wari ukunzwe narasorwa ariko nza kumenya ko harimo umuntu wa umugore wa mukuru w'umugabo ngo wangiriye ishari pamfi hari umushyitsi uzazi wakaza ari ikigeragezo yaje wanje sinzabyibagirwa nabyaye azana inyama aza kunsura azanye inyama n'imbaraga yego azana inyama niba ari biro bitanu simbye bari bari biro bitatu simbyibuka icyo gimenya twarazigabanye na bene wabo twarabahayeho abo bavukana bamwe bari muri Kigali twarabahaye ndumva menya twarazigabanye nago naziriye ngenyene ariko izo nyama yazanye n'ibyo yazanye naje kumenya ko hari ibyatongereye iwanje mbese biramurya biramushengura kuko mabukwa azi wanjye akicara nkamusasira nta kibazo mbese numvaga nta kibazo kandi koko nari nkunzwe pe kwae dukundanye n'ubisa kandi tuvugane numva nta n'ikibazo afitanye nabo kubera ko ari shitani wabyivanzemo nubwo byari bimeze gutyo ariko umugabo wanjye yambwiye ko tuzasezerana tukazajya gukorera ubukwe hehe iwabi cyangwa ngo ariko turi kumwe ubwo nyine bibaho umwana aravutse kuko urumva muri kwa gusenga kwacu ndabyibuka nimba rere menya rere saba bitubwiye urumva rwo umupasiteri watubwiye uwo umushumba yatubwiye ati Imana irambwiye ngo izabubakira ahandi hantu ngo igiye kubaha ikibanza ibintu byavuye ku mavi nubwo twari mu busambanyi ariko Imana yirengagije ubupfu bwacu tutarajya mu nzira nziza ngo tugarukire Imana mbese tugire ngo twarasengaga igihe cyaje kugera rero Imana imaze kutuha ikibanza urumva ndumva umwana aramubyaye niba nta mubyaye icyo kibanza twarakiguze niba twarakiguze maze kumubyara simbyibuka neza.